Imwe mu nkuru zikomeje kuvugwa cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bitangazamakuru bitandukanye ni ikijyanye n'ubujurire bw'ubushinjacyaha ku byaha byahamijwe niyo Sengadiyedone uzwi nka Cyuma Hassan aho rero ubushinjacyaha bwasaba yuko yahanagurwaho icyaha yahamijwe n'urukiko rukuru rwa Kigali icyaha cyo gukoza isoni abashinzwe umurimo rusange w'igihugu kandi cyaravanywe mu mategeko ahana ibyaha mu Rwanda mu mwaka wa 2019 ubutumwa bw'ubushinjacyaha bwanyujijwe kuri Twitter bugira buti ubushinjacyaha bwajuririye urubanza urukiko rukuru rwahamijemo ibyaha Niyonsenga Dieudonne ubutumwa bukomeza bugira buti impamvu y'ubujurire bwa kabiri ni ukugira ngo hakosorwe kuba yarahamijwe icyaha cyo gukoza isoni abashinzwe umurimo rusange w'igihugu kandi icyo cyaha cyaravanywe mu mategeko mu 2019 ubushinjacyaha ariko busaba ko hagumaho ibindi byaha bitatu yahamijwe ndetse n'ibihano byabyo uko yari yabihawe birimo igifungo cy'imyaka 7 ndetse n'iyazabu ya miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda ibyo byose bikaba byagumaho nubwo yahanagurwaho nyiri iki cyaha yahamijwe habayeho amakosa kuko hashingiwe ku itegeko ritagihari kuko iyo ngingo yavanywe mu mategeko ahana ibyaha mu Rwanda muri 2019 nyine nk'uko ubushinjacyaha bwabisobanuye ubusanzwe Cyuma Hassan yaregwaga ibyaha bine ari nabyo yahamijwe n'urukiko rukuru rwa Kigali muri ibyo byaha hakaba harimo gukoresha inyandiko mpimbano gusagarira inzego z'umutekano kwitirira umugabo w'itangazamakuru ndetse na kiriya cyaha cyo gukoza isoni inzego z'umutekano nyuma y'uko ibi bitangajwe n'ubushinjacyaha abantu benshi batangiye kwibaza niba Niyonsenga Dieudonne uzwi nka Cyuma Hassan yaba agiye kugabanyirizwa ibihano yahawe haba nyine icyo gufunga imyaka 7 ndetse n'icyo gutangira zahabu ya miliyoni 5 nayibutsa ko mu gihe cy'isomwa ry'urubanza umucamanza yavuze yuko habayeho icyitwa impurirane y'ibyaha bityo ngo akaba yarahawe ikigero cy'imyaka 7 kuri ibyo byaha byose uko ari bine yahamijwe dushingiye rero ku cyo amategeko ateganya twareba ku ngingo ya 61 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange aho bavuga yuko habaho impurirane y'ibyaha iyo umuntu umwe yakoze ibyaha byinshi kandi nta na kimwe muri byo cyaciriye urubanza rwabaye ndakuka impurirane y'ibyaha ishobora kuba mbonezamugambi cyangwa mbonezabyaha mu gihe cy'impurirane mbonezamugambi ivugwa mu gace ka kabiri k'igika cya gatatu cy'ingingo ya 61 y'itegeko twavuze haruguru umucamanza atanga igihano ntarengwa cyo hejuru giteganyirijwe icyaha kirusha ibindi gukomera bisobanuye yuko mu byaha byahamijwe Niyonsenga Dieudonne uzwi nka Cyuma Hassan hashingiwe cyane cyane ku cyaha cyo gukora no gukoresha inyandiko mpimbano usanga gihabwa igihano gishobora kugera ku myaka 7 y'igifungo nyuma y'uko rero ubushinjacyaha bugaragaje ko bwajuririye kuba Niyonsenga yarahamijwe iki cyaha hakurikijwe icyo inyigo ya 61 iteganya birashoboka cyane yuko Niyonsenga Dieudonne yahamwa na biriya byaha bitatu bisigaye ariko igihano yahawe cyo kikaba kitagabanuka kubera ko hashingiwe nyine kuri iyi ngingo ivuga yuko habayeho impurirane y'ibyaha byakozwe na Niyonsenga Dieudonne akaba yarabikoreye rimwe nyine mu mwaka ushize wa 2020 nk'uko urukiko rwabisobanuye iyo urebye ibi byaha byose uko ari bine Niyonsenga Dieudonne yahamijwe usanga byose bishingiye ku cyaha kimwe navuga ngo gihatse ibindi cyangwa se cyaturutseho ibindi byose kijyanye no kwitirira umwuga w'itangazamakuru kubera ko iki cyaha ari cyo gituma habaho n'icyaha cy'inyandiko mpimbano kuko amakarita yafatanywe bavuga yuko nyine aragaragaza ko ari umunyamakuru kandi abyiyitirira binagenewe nanone n'icyaha cyo gusagarira inzego z'umutekano kuko umucamanza yasobanuye yuko yari arimo ababwira yuko agomba gukora akazi k'itangazamakuru kuko ari umunyamakuru mu gihe aba bashinzwe umutekano bamubwiraga yuko yasubira mu rugo nk'uko byari biteganyijwe nyine n'amabwiriza yaguma mu rugo usanga rero byose bishingiye ku kuba yaravugaga ko ari umunyamakuru nyamara urukiko rwaramuhamije icyaha cy'uko yitirira umugabo w'itangazamakuru iki cyaha cyo kwitirira umugabo w'itangazamakuru ni nacyo cyakoze kugarukwaho n'abantu batandukanye mu biganiro twagiye tugirana bagiye bagaragaza aho bahagaze ku kuba Niyonsenga Dieudonne yaba ari umunyamakuru cyangwa se atari umunyamakuru twaganiriye na Mugisha Emmanuel n'umunyamabanga nshingwabikorwa wa IMC asobanura uburyo babona Niyonsenga Dieudonne atari umunyamakuru mu bibazo bakomeza kutubaza bibandaga ku kintu kijyanye n'abantu bahura nabo kuri tele bita abanyamakuru kandi mu by'ukuri batagaragaza ibaranga bamwe bakabikoresha mu rwego kugira ngo wenda batere ubwoba abaturage cyangwa se babake ibyo babaka bavuga ngo bazabakorera ubuvugizi bamwe tubabaza amazina yabo bazi
abenshi bakomeje guhuriza kuri kwizina Cyuma Hassan. None bituma tuvuga tuti hari icyo twakora kugira ngo dukureho urujijo. Ingingo ya gatatu y'itegeko ry'itangazamakuru ya 2013 iteganya neza yuko uburenganzira bwo kuri uyu mwuga ubuheshwa n'urwego rw'abanyamakuru bigenzura, kandi ubwo bubasha ukabukoresha ufite icyo twakwita inshingano n'uburenganzira. Inshingano kuri rubanda, ariko nanone n'uburenganzira uhabwa mu gihe ukora izo nshingano. Ahanini uyifite nicyo bimwibutsa, ni nacyo bimusaba, ku buryo iyo akoze amakosa ayaryozwa kubera ko mumuzi. So kuri kesi ya Cyuma Hassan twashatse kugira ngo tugaragarize rubanda yuko uko agenda yitaho, twa namuniterize n'ibiganiro nka bitanu biherutse yakoze, ukumva wa mugani dushingiye ku byo amakuru bari baduhaye bihamye neza yuko agenda yita umunyamakuru. Ni nk'uko umuntu yajya mu muhanda agatangira kugenda yita umusirikare cyangwa umupolisi atarabiherewe ububasha n'inzego zibishinzwe. Urumva hari igihe ubikoresha kenshi mu nyungu zawe bwite bikagira icyo bihungabanya, iyo ufashwe urabihanirwa. Nyamara nubwo Mugisha avuga ibi ngibi by'uko Cyuma atari umunyamakuru, we nyuma y'iri yatangaje twaganiriye na nyir'ubwite atubwira yuko ari umunyamakuru ndetse yumva ari umunyamakuru w'umwuga, ntawe uzamwambura kwitwa umunyamakuru. Mbere hose aho nakoraga mu bitangazamakuru bitandukanye kuba atabivuze, mbere hose se nkikorera n'ishema TV nkitangira kuyishinga kuba atabivuze, kuba yavuze ubu kubera ko ibintu biri mu rukiko. Ibyo navugaga ko ari politiki, nayo iriya tangazo yanditswe kuvuga politiki ku mpamvu za politiki, kandi nabwo ni politiki y'imbeho kuko yaba ari politiki ya nyayo twese tuzi yakomeje gushyira mu gacira. Rero ibintu bihubutse kuriya bakabushaka kubusanya n'ibyo mu nkiko, kandi babyibuka neza ko umucamanza wa mbere abingizeho umwere. Hari ingingo z'amategeko, hari itegeko RMC yahungiyeho ivuga ko niyitirira biriya byose iyo ubisesenguye usanga atari byo, kandi mu by'ukuri kuba ngo niyitirira umwuga aho nabereye batarigeze banampamagaza bati ngwino tuganire uri gukora umwuga utari uwawe, bakumva byagiye muri mu bucamanza mu rukiko ari narwo rushobora gufata umwanzuro runaka. Ibingibi rero iyo basohoye itangazo nk'iri ngiri mba mbona ko ari ubuswa, n'ubuswa baba bafashe batatekereje cyane, kuko ngiye waka kanya sinzi niba binashoboka. Ngiye mfite emails bajyaga bantumira Rwanda Media Commission inyoherereza intumira kujya mu nama, haniyo hari bigaragara hari byo bantumira ko kujya mu itorero ry'abanyamakuru, ibintu byinshi activity. Ese banyambuye ububasha bwo kuba umunyamakuru mwuga ari uko ntangiye kwikorera? Ese babinyambuye ari uko byageze mu rukiko, kandi rukiko niba rushaka gufata umwanzuro? Rero biriya iriya tangazo ryanditse ku mpamvu za politiki ku bw'igihunga, kuko iyo umuntu iteka ryose ari mu kinyoma aho arahuzagurika. Uwo ni nduvuga ndavuga Emmanuel Mugisha, kuko nyirango ikibazo afitanye na RMC, afite ikibazo na Emmanuel Mugisha si ubwa mbere si ubwa kabiri, ari anchoto ashaka kunjyana kure. Buriya akagombye kuba yarampamagaje, kandi njyewe Mugisha Emmanuel si ubwa mbere antoteza arambangamira. Nigeze no kuvuga ngo ese what story, inkuru nicyo Mugisha ashaka? Nta nubwo yigeze n'amagambo ati inkuru yikoze nabi cyangwa se igituma utari umunyamwuga dore amahame atatiye nayo. So Mugisha tuganira yamubwiye ko atakuganirije nk'umunyamakuru, yakuganirije nk'uko waganiriza undi muntu wese ukamugira inama abona ko ari bidakorwa. Ndi muri muntu wese hani kino wese bivuze ko yakugira inama nk'umuntu abona uretse no kuba n'ibyakubwiye ngo angire inama ntabyigeze bibaho. Urumva ndabisubiramo, njyewe Mugisha 2019 yarantoteje atondeza ku muvugizi wa polisi y'igihugu Sipijoni Bosco Kabera amusaba ko mfungwa. Nari nakoze inkuru yo mu karere ka Muhanga murenge wa Kibango, aho inzego zibanze ku gitifu mu murenge n'uwa kagari bajyaga mu baturage kwaka mituweli masaha y'ijoro, barangije bakaba baturage telefoni ngo bari gukora iperereza. Njye nk'umunyamakuru njyayo muri ayo masaha y'ijoro ndivuga ibintu byageze mu mutekano w'igihugu, hari inzego zibikoramo nka polisi. Icyo gihe polisi y'u Rwanda yavugirwaga n'uwitwa CIP Sylvestre Twaje Amahoro, ubwo ni mu majyepfo, aramuhamagara afandi Kabera abwira Kabera ati ibyo byatambutse mu nkuru niko kuri, ikibazo baragikemura nk'urwego. Ariko Mugisha yari amaze gusaba ngo mfungwe, ngira ngo nawe wari umwe mu bantu twe turimwe muri groupe, yaje ansaba imbabazi ngo mubabarire. Iyo ntabwo ari ubwa mbere anoteje, ahubwo njye nk'umudemokarate naramwandikiye ese ukomeje kunoteza wazashatse umwanya tugahura, arambwira ngo ngeyo. Ngezeyo ndamutegereza ndamubura yamaye ku isaha 3 bigera saa 7 nkimutegereje.
ndamubura ya umuntu ntangaho mugabo no umuntu wakoraga mu ishami ryo gutanga makarite twa Lydia tuganira mutegereje niyo twavuganye nk'umuntu wanyakiriye mugisha ndamubura arongera kunoteza muri covid aho mvire muri gereza ubiki ko ngize umwere kuri biri abavuga byo kwitirwa bwo mwoga n'iki byose iyo ngiye kunoteza ngiye ndamwandikira bwana mugisha niba muzi ko umuntu atari umunyamwuga mukaba mumuzi cyakagombye kuba ikibazo iyo muwa mutanzi ayo kuva munzi uburyo bwiza gukemura ikibazo amaze kumenya umuntu wari we ukamenya n'ikibazo cyo uramuhamagara mukaganira ikibazo kigashakira ubugisubizo nabira byo kugira ariko amarasinga ntabwo ari byiza nge ndo munyamwuga mfite ibintu byinshi mwagiye muntumiramo nibyo nagiye nkora ibikorwa birivugira naho nagiye nkora ibikorwa birivugira atuzazi naragiye sinamubona ni inshuro ebyiri ikindi gihe nagiyeyo mfunguriwe nagiye ngiye kwaza press card yanjye ko nafunzwe narayisabye aho musi mu ibaruwa yanditse kwamagana iravuga iti umuntu wese afite uburenganzira bwo gutangaza amakuru kuri murandasi ariko ntibimugira umunyamakuru ndetse mugisha mu kiganiro twagiranye ngewe yampamirije yuko uramutse ugiye ugakora nk'ibyo ukora ariko ukabikora utita umunyamakuru ngo nta kibazo waba gufiteho ariko abantekereza abona abone ari shuni ikoreye abantu bagiye banatekereza abona igice ari kivaze nge none se nge nzagende nk'umuturage abona ndi inka bagiye bareka bakayobora bakamenya ko bari kuyobora abantu bari ntabwo ari uko bayobora ashaka kunyereka uko ngenda perezida wa repubulika niwe ukunda kuvuga ngo iyo umuntu ari mu burenganzira bwe nta muntu ushaka guharanira uburenganzira kurusha guharanira uburenganzira bwawe haranira uburenganzira bwawe ntabwo yakagombye kuvuga gutya aya magambo ntabwo ari amagambo yakagombye kuba avuga ubu se naguhitiramo kuwambara naguhitiramo kugenda ngewe mfite uko nkora umwuga wanjye si byo kandi umwuga nkawukora mu buryo bukurikije amategeko ni abaturage baravuga ko abishyiraho ubuyobozi buravuga ibi ubuyobozi niba atamuha amakuru nkamuha mesaje cyangwa nkamuhamagara nkashaka ikimenyetso kigaragaza ko nagerageje kumuha amakuru nanga izi nkunga yitangaza yuzuye rero kuvuga ngo ngiye nkakora nk'ibyo nkora ntiyita umunyamakuru ni ubuswa buhanitse kuko ntabwo ngiye najya kwaka amakuru mvuga ngo ndi umunyamakuru wa RMC ndi umunyamakuru wa Ishema TV urabizi ko niba ufite ikarita ya RMC uba ufite n'ikarita y'itangazamakuru ukorera intambwe ya mbere ni iy'itangazamakuru ukorera hagakurikiraho iyo kuba umunyamuryango wa RMC rero kuvuga gutyo mpamya ko ari bya bindi abashaka kugira ngo ajijishe abaturage ariko abaturage bazabashyira mu rujijo kugeza ryari abaturage bamaze gusobanukirwa baza aho bakura inkuru bazi igitangaza ko icyo bafitiye akamaro ni nk'uko utabwira umuturage ngo umuhatire kurya isombe cyangwa umuhatire kurya inyama nanjye niko atagombye kumuhatira uko ngenda mu bandi bagaragaje ko Niyonsenga Dieudonne atari umunyamakuru hashingiwe ku cyo amategeko ateganya harimo Robert Mugabe ni umunyamakuru umusesenguzi akaba n'umunyamategeko yagaragaje ko ibyo Niyonsenga Dieudonne akora yakwiye kuba abyemerewe n'amategeko ariko kwiyita umunyamakuru w'umwuga byo ngo ntabwo ari byo akurikije icyo amategeko abiteganya cyuma izi note journalist niba adafite press card niba yarayimwimye barujuje ibyangombwa agomba kubarega mu rukiko we rero aravuga ati ni umunyamakuru RMC ntabwo uri umunyamakuru ariko ibyo ni nk'uko uvuga ngo wiyise umusirikare kuko ufite imbunda ariko niba bikoze yakwibeshya ko ari umunyamakuru oya yari arabikora nk'uko Karore Nzukiraho wo mu cyaha hafi yabikora abandi bagaragaje yuko badafata Cyuma Hassan Dieudonne nk'umunyamakuru harimo Byansi Samuel Beka nawe ni umunyamakuru ko ni inkuru zicukumbuye aha yagaragazaga ko Cyuma Hassan amubona nk'aho atari umunyamakuru ashingiye ku mahame y'itangazamakuru aho yavugaga yuko atubahiriza amahame gusa uyu yavugaga yuko ku bwe yumva ikarita yawe yose atari yigira umuntu umunyamakuru mwumve ikiganiro twagiranye nkubwije ukuri hari ibinyamakuru nka bingahe hano muri sosiyete yacu wenda keretse niba kubivuga nta nicyo bitwaye yaba like nka Ishema TV ubwo ni Cyuma Dieudonne Hassan umubavu umurabyo Pax TV usanga ari ibinyamakuru byamaze gufata position iyihe position byitwa ko bari gukora investigative journalism ariko mu by'ukuri they are threat to investigative journalism ahubwo bakora icyo twita opposition journalism bakora itangazamakuru riri influenced na opposition ideologies ntago icyo bagamije ari public interest iyo bakora itangazamakuru ryabo icyo baba bagamije kiba kiri muri
to implement their ideology cyangwa agenda yabo kuyishyira mu banyarwanda mu buryo runaka. Icyo gihe ibimenyetso bikura hehe guko bitewe na content zabo. Niba umuntu ashoboye kugenda aga publishing a story yitwa ngo ni story iri kwa accusing umuntu atayikoreye balancing atahaye uwo muntu position to reply atumvishe uruhande rw'uwo muntu, already the story is biased. So abavuze bise nibuka ko mu rubanza rwa Paul Rusesabagina hari byo nishye by'ubuhamya bavugaga ko Agnes hari amafaranga yohererejwe mu rubanza rwa Theoneste. Ubushinjacyaha bwavuze ko hari amafaranga yoherejwe nabwo ngo agomba gukoreshwa n'abarimo Cyuma Hassan na Theoneste. Ntabwo mbizi kuko ntabwo ntabwo urukiko rurabihamya. Nkibaza ubwo nibyo ushingiraho cyangwa se urabinduza tuve kuri ibyo ngibyo, wenda iyo step nakayigezeho, ariko tubanze duhere kuri step ya content ba providing content baduhereza twebwe nk'abanyarwanda du consuming content yabo. Right, kuba uri umunyamakuru ugomba gukora inkuru ifite side ebyiri. Ugomba gukora inkuru iri factual, ifite ibimenyetso, ubizi neza ko bifite ibimenyetso. Ugomba gukora inkuru idashingiye ku magambo n'amarangamutima. Wumva uburyo Cyuma abaza, ni urugero. Nigeze kumva ari kubaza umuntu ngo ibi bintu si bimeze nka genocide. So uri no gutamika umuntu ijambo agiye gukora iki? Kugusubiza. So you have your own ideology, uri gushaka passing out mu muntu ngo abe ari byo asubiza. So niba umunyamakuru ashobora kugenda agafata time ye agategura ikiganiro with that ideology, afite agenda ashaka gutambutsa, then uri gutakaza indangagaciro zibanze z'umunyamakuru, ibintu byibanze biri simple nko gukoresha ukuri. So then tuvuge ko ari byo bifasha abaturage. Ubundi the purpose yo gukorera umuntu ubuvugizi, ni ukugira ngo bigire ingaruka nziza kuri we. Niba ari cyo yabuza kibone, niba ari cyo adahabwa. But do you think what Cyuma does bifasha abaturage kubona ubwo butabera? Ahubwo birangira bimplicatinze mu makosa ye. Nawe wenda batari bufatwe nk'aho bari mu makosa, niwe n'ikibazo bari bafite aho kugira ngo gikurikiranwe. Ugasanga ahubwo ikiganiro kigiye kurangira abantu ya hostinze bakoze andi makosa arenze ayo bari gukompleyininga ko bakorewe, kandi ari we wabibateye. So icyo gihe wamaze gufata position nk'umunyamakuru kuri jyewe, kandi wafashe position itari nziza. Niyo mpamvu akunda kugaruka icyaha cyo kuvuga ati amakuru yangisha public. Ikarita ya Rwanda Media Commission yakabaye ikarita iguha uburenganzira bwo gukorera ku butaka bw'u Rwanda, ariko ntabwo yakabaye ikarita kugira umunyamakuru. Nshobora kuba ndi umunyamakuru nakorera ku butaka bw'u Rwanda, you cannot remove that fact. Ni nk'uko umunyamategeko asohoka afite degree ya law ariko akaba atajya mu rukiko ngo ajye kubura. Ni nka ya kesi y'abanyamategeko wavuye mu bibiri. Ni nka kesi umunyamategeko yaraje ageze hano ariko yagombaga kugira urwego rumuha uburenganzira kugira ngo aburane. Exactly. So I think ikarita ya Rwanda Media Commission yakabaye ifite ako gaciro. So umuntu wese ukora journalism mu Rwanda, itangazamakuru, yakabaye ifite ikarita. Nubwo Cyuma Hassan Dieudonne yakatiwe igifungo cy'imyaka 7 ndetse n'ihazabu ya miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda, ubwo yamaraga kuburana mu rukiko rukuru rwa Kigali, yagaragaje icyizere cyinshi cy'uko azatsinda nk'uko yatsinze mu rukiko rwisumbuye. Ibi nibyo yagiye no gushimangira nyuma ubwo twaganiraga, agaragaza yuko ategereje imyanzuro y'urukiko ariko yizeye intsinzi n'icyizere cyose. Mu rubanza rwawe nakurikiye ibyo umushinjacyaha yavuze, ibyo yashingiraga avuga ko ugomba gufungwa ndetse ugomba guhamwa n'icyaha cyo kwitirira mu budakora kirimo iriya ngingo AWMC yashyize muri iriya baruwa igaragaza ko umunyamakuru aba umunyamakuru iyo abiherewe uburenganzira na Rwanda Media Commission. Ntabwo ufite ubwoba yuko kuba na AWMC bishimangiye urukiko rwaza fata icyemezo cy'uko cyaha kiguhama? Oya, none se biriya yavuze yabivuze n'ubwa mbere umushishozi bw'urukiko rungira umwere na biriya rero urukiko ruzabishishoza. Nta nubwo nshaka kwinjira mu bintu by'inkiko cyane, ariko icyo nkubwira ni uko ntabwo biriya bintu nta hantu bihuriye, kuko kuvuga ngo ibyo RMC ivuga n'ibyo umushinjacyaha avuga, umushinjacyaha arega ababurana na adiveriseri wanjye, ashobora kuvuga biriya nanjye nkagaragaza itegeko. Kandi ikindi wibuke, urwego rutanga ububasha ku mwuga ruba rufite ubuzima gatozi,
aramuse usome neza urasanga nta buzima gatozi ifite. Wongere usome ingingo ya mbere agace ka 20 iravuga inshingano neza za RMS. RMS ifitwe numara gusoma iryo tegeko uhita umenya ko atari gira umuntu umunyamakuru. Iryo tegeko rigaragaza inshingano za RMS. Ntago rero muri izo nshingano ntago arimo kugira umuntu umunyamakuru. Gusa umuntu ashaka umunyamuryango wayo ngo urugero hari urugaga rw'abakozi yo mu rugo ariko umukozi wawe akaba atarurimo yajya kwa mutanga na guhaba bamubuza guhaha yabatamuza guhaha rero nari musiko bari muri mwishira hamwe ntabwo bivuze ko ntari umunyamakuru ikindi politiki ya leta nuko abanyarwanda bakorera mu makoperative bakiteza imbere ariko ntago umuntu utari muri koperative bazamuhana rero nari yategeye kubakoresha nari naryo yakoresha mu itangazo RMC nta hantu bavuga ngo agace ngo umunyamakuru zabikora abirenzeho azabihanirwa n'ingingo cyangwa ntagazaba ari umunyamakuru nta birimo nuko byandikwa rero niyo mpamvu navuze ngo nuko rihungiraho byanye yabobeshwa kandi rero amategeko ya RMC ya Rwanda Media Commission ntagakwa kurusha ya leta itegeko nshinga rya itegeko nshinga rivuga ingingo ya 38 hari byivuga ingingo n'umuntu ya 19 hari yerekeye itangazamakuru hari byivuga